abatoza cyangwa ama equipe yombi asa nko yasuzuguye umukino ndahera kuri Senegal. Senegal ntabwo abakinnyi class y'abakinnyi ba mbere babakinnyi baba bafite first class ba Sadio Mane ya equipe yose even hera manzurebe mbere yuko ujya kuri class yego hera kuno umutoza wa buri class okay ali usise ntaga zaba hari umukino ufitwe n'abatoza bungirije wa mwana wa gragaduate kwa Amala Diouf w'imyaka 15 uyu ngo nabarimo bita bikore ku buryo ya match abanya Senegal bo ubwabo bayifashe kubera iki bazi neza ko nubundi ko baza kose uko baba bahagaze imbere y'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi insinzi kuyitahuka nabishoboka byaragaragaye kuri match ya mbere ubwo batsindwaga igitego kimwe ku busa kandi byari byagaragaye ko abanyarwanda baba bidetermine ubwo ikindi gihari kuri katuje ku Mavubi Amavubi byibura yaba agifite amahirwe yo kujya muri iyi mikino nyine y'igikombe cy'Afrika kizabera muri Côte d'Ivoire umwaka utaha yego Rwanda rwakabaye rufite umutoza ariko umutoza yaragiye Rwanda babyita ubundi bira babyita kuruma gihu yagiye adukoreye icyo nakwita bira babyita kuruma gihu reka turume gihu umutoza yaragiye abanyarwanda natwe Rwanda turuma gihu umutoza turabyihorera yarumye gihu ntacyo dufite duharanira mu mezi arimo eh aho bita pasa yitubwira hano yarumye gihwa rwose abanyarwanda rero natwe twarumye gihwa turatuza turicicekera tumera nkaho nta nicyo tuzi nta ni kubera iki tuzi neza nyine ko byarangiye ntacyo turwanira urabiza uburyo guselectiona abatoza bisa nkaho bigorana cyane noneho hakagenderamo n'ingengo y'imari y'igihugu amafaranga atari makeye barabyihora niyo mpamvu hari directed technique bita bikoreka ko umukino ntacyo uvuze ni umukino uzabera ihuye tariki ya 9 ukwezi n'undi kwa 9 cyangwa senzeri mu gitondo mu masaha ya mu gitondo so reka wenda tumanze turebe ku mutoza Gerard Boucher ndetse n'abongereza be harimo Sendinga Innocent Protigo Stairo ndetse na Jim Morrice turebe abakinnyi turahera mu bazamu bahamagaye umuzamu Ntwari Fiacre zameruka kuva muri AS do Kigali nakerekeza sava kwa vye muri AS Kigali ra yave muri AS Kigali inkuru zimaza gucicikana ko yagiye muri polisi ava muri polisi y'icyo muri Afrika yepfo bahamagaye kandi umuzamu Kimenyi Eve Ngo akaba afatira ikipe AS Kigali kuva mu ikipe ya Kiyovu Sport mwaka ushize ndetse na Hakizimana Adolphe wa Rayon Sport umuzamu niwe muzamu ngira ngo udakina yakinye ejo bundi Adolphe Hakizimana yakinye ejo bundi nuza byagenze kwa kundi ategeka imana bonera bonenze kwa kundi ubwo bita bikwereka ku buryo impamvu ni yiherera tubuze mishimwe Pierre twajyaga tubona nta nubwo azongera kubonekamo biragoranye kuva barazanye uwo bita Paver inzira biragoye kongera ahubwo njyewe mbona no kubona noneho umuzamu hamagarwa wenda usibye Kimenyi Ive warakina muri Kigali abandi bazamu ushatse kugira umuzamu kura aha ngaha mu Rwanda muri championnat y'u Rwanda ngo uhamagare undi uwagenda ni hategeka imana bonere nta wundi muzamu wapfa gufata aha ngaha muri no championnat yacu y'u Rwanda yurebye uburyo uyu mwaka yatangiye ngira ngo harimo abazamu 10 b'abanyamahanga yego udakina ni uyu muzamu Simon Tamara wa Rayon Sport abandi bazamu hafi ya bose badawuda barakina yurebye barukundo neze me barundi barakina ama equipe yose ubona ko yacoye imbaraga nyinshi mu kuba bazana abazamu bashya b'abanyamahanga kugira ngo barwanye bya bindi byo kwitsindisha bya bindi byamagwidu baratuvuga by'abanyarwanda bacu nyine ubwo niyo mpamvu ubona kugira ngo umuzamu ave mu Rwanda uzajya ufamo ni hategeka imana bonere abandi bose rwose nta mahirwe ubwo Ntwari Fiacre na Olivier Kwizera nibo bazamu ngiye mbona bagiye kuzajya baba bari on top kurusha abandi bazamu bose ubwo Bonera Tikimana nawe aze nk'umuzamu uri gukina muri no champion kurusha abandi bazamu ufite statistique nziza zimuvugira tujye ma defenseur muri ubwo nabazamu batatu ubona uri merita muri aba ngaba nindo wo kuri banzamu Ntwari Fiacre nunda zarijyamo Fiacre Ntwari azakina bitewe n'uburyo yatwigaragaje mu mikino yashize mu mikino yafashe kuko Ntwari Fiacre usibye ko nyine wenda
rezita z'Amavubi zitabaye nziza ntabwo avuga ko rezita ku ruhande rwa Ntwari Fia Crest zitari nziza mu byibuke ari numwe mu bakinnyi bigize kuba yigize gutoranywa nk'umuzamu mwiza mu ikipe y'abakinnyi 11 ikipe y'icyumweru ngira ngo ababyibuka ni muri ya ni nyuma ya match ya Bene tunganya kimwe kuri kimwe yango uyu Ntwari Fia Crest afite more experience guca muri Marine muri football club wakinnyemo kavamo remo jya muri the ice du Kigali experience nayo ni ikintu wasobanura mu buryo bwawe ariko igihari kubahamagawe kurusha ibindi byose yego nuko nyina ari we wakinnye match ziheruka yego ukabandi nabo ntagaruka ari babi ah ubuse nka kwiza rutahamagawe afite statistics zingana gute so tujya mu defenseri yego kuri ko omborenga fitina ndetse na Serumogo ari Omar nubundi nabo nabangaba nubundi Serumogo wabanzagamo na Omborenga wamusimburaga mu kipe cy'igihugu ariko sinzi none ba Serumogo asabanze biragoye so kuri gatatu sinzi niba ari wowe utumugura turi kuvuga turi kumwe ninde ni Judas twavuganaga mu gitondo ariko bati ambwira ngo mangwe ndi ashatse kumuhamagara yabirorera ni wowe rwose yego ati bahaje bazana wabimbiye turi uri off mic eh turi off mic wambwiye ati mangwende ntaga ari ngombwa ati ntaga ari ngombwa ati ibyaba byiza hagiye haza uyu ishimwe Ganijuru Eli aba ba Cristiano ba Code kubera iki muri mangwe yakaje kuri za match nini none ubu iyi match nta kisobanuye nyine already yararangiye nta kintu n'ukuntu ba mane bataje n'ukuntu bakuribari bataje namangwende nk'umukinyi uri muri ikipe ikomeye ifite ibyo ushaka kugeraho muri Champions League nya Afrika ntabwo rwose mangwende akiriwaza yagateguye umukino nabandi bakinnyi so ntawe banahamagaye rero nk'uko ubivuga nawe bahamagaye bakuba usiga yahamagaye Erigan ubwo ni kuri gatatu ndetse n'uwo bita Ishimwe akinnyi bombe afite statistics zibavugira umwe are muri undakibora ariko umwana bikoni ijuru tu zama umwanya cyane ariko bose bazakine basa nkaho banyotewe umukino mu ikipe y'igihugu mu gitondo nibwo muri interview no twayumvaga ngaha avuga ati nahamagawe rimwe kabirete nubwa gatatu mamagawe ntacyo byantwara kandi koko ntacyo byamutwa ntibyamugwa nabi muganiwe yagaragaje guhangana burya kuzamuka ukajya mu ikipe ya Rayon Sport yari ifite ibibazo bitayorohe mu myaka yagiye ibanza cyane cyane mu bijyanye n'imiyoborere noneho byagera muri finance bikaba ibindi ukaza uri mwana nkagana ijuru ukigaragaza ku buryo buri munyarwanda wese akurebaga akumva ate gushema nawe ni ikintu kiza kwaganisha umutima wa defense harimo mutsinzi Ange Jimmy akaza rwatubyaye Abdul buregiya Prince Arudo Chimimana Yunusu ndetse na Manzi Thierry. I defense. Defense so abwo kwasigaye ndi. Buregiya Prince. Manzi Thierry. Chimimana Yunusu. Nsabimana Mabre nta urimo. Ntabwo arimo. Harimo ni nkubwiye mutsinzi Ange Jimmy nkubwira rwatubya Abdul Manzi Thierry Buregiya Arudo ndetse na Yunus ntawe wavugaye basigaye sa wahengekereza kuri Faustin Usengimana nawe duheruka kubona statistics ze muri shampiyona akinamo muri defense ntabwo nakirwa mvuga ngo hasigaye uyunguye uko ababikora cyane yende yurebye mutubona buri gihe Yunusu na Buregiya niwe bari gukina rwatubyaye muri Rayon Sport we mbona ngiye kaba hari nyine nka captain nk'umukinnyi unafite experience mu ikipe y'igihugu agira icy'abandi bamwigiraho nk'aba ba Yunusu baba bahamuganyira ngo bwa mbere mu ikipe y'igihugu ntabwo navuga ngo ari mu defense rasigaye nta mukinnyi wasigaye nka muri defense rwose nanye nakamenyana n'umutoza Gerard Bishe ahangaye niba Eric twe turi kumwe ati bazamukoreramo so mu bakina hagati ni Bizimana Jihad Jidro yego akaza Ntwari Fiacre Iradukunda Simeo uyu mwana ukina muri Gorilla kana wagaragaje umukino ejo bundi akaza mu Gishaboneri Casemiro akaza mu Hozi Fred
ariko naramubuze Fred naramubuze pe akaza ruboneka Jean Bosco byiringiro lage ndetse na Ramadan nibizi nibizi nyuma yo kwitwara neza muri imisi aba nabakina hagati mu kibuga abimbere ni mugenzi byenveni Chuti Dominique Savio Mugisha Didier Taichi Hakizimana Muhajir Chuti Innocent ndetse na Mugisha Gilbert barafinda. Ubwo none ko ni nkawe wavuga ko yakorewemo. Ako twarabivuze ibi bintu. Nabibabwiye ejo bundi kwa gatatu ngira ngo ejo mu gitondo. Twibazaga twese impamvu abantu benshi bakomeje kuvuga ngo hakine abana b'abanyarwanda bakiri batoya. Abana b'abanyarwanda abana bakina muri champion y'u Rwanda. Kandi hari abakinnyi benshi tudashaka gukomeza kumenyereza ikipe y'igihugu bagafata ya esprit iri mu ikipe y'igihugu dore ko abenshi ari nabwo bwa mbere ari nayo ikipe y'igihugu babakiniye ngiye nabonaga harakwiye kuzamo ba Green Habimana ba Noe Uwimana Noe wabo nigeze kuzaga agahita vunika bahungu babije Brand Clovis abanga bakagaruka wenda nkaruka nti bamuvuga kuko mikino we era ubonye ariko babakinyi bazaga nti babone umwanya wo gukina mu ikipe y'igihugu kubera ko ahabaga hari abandi babarusha nyine bo hanze nabo baba professionnel nge nabonaga ari bo bakinyi barakwiye guhamagarwa bagakomeza kumenyera ikipe y'igihugu n'Amavubi kuruca uko wahamagara babanshuti inosa byananiranye bamaze imyaka ingahe muri no champion yacu batera ariko umupira ntugende harakwiye kuzaho n'abana bagurane Habimana kandi n'abana babahanga kuburyo hari ukuntu uherezo umukinnyi mwanya akakonfirma kino kintu turacyakibura twarabivuze twese twari tunabize ko ubuyobozi bushaka kuza ubuyobozi bw'ishyiramo ry'umupira w'amaguru bushaka gukorera mu mutoza muri bano batoza bagahamagara abana nka nose bagurane nabo ko babashaka kugira imikino myinshi mu ikipe y'igihugu na kwa kumenyera kumukino wagiye ufite burya uyu ngungire ngufata nka match amikare ubundi nka match amikare reba bakinye na za Rimpopo na za Sudani matches ziraho ngaho zidafite icyo zibara zitabara bari bakwiye kuza bakipima imbere ya Senegal nubwo bitoroshye yego ariko ba Green bakamanuka ba Brand Clovis bakaza hari wa muzamu aravuga buhake ya okay bahake twizere Clément akaza kabanzamo wenda abana b'abanyarwanda no batari babona kora cyangwa se batarabona umwanya ubanzamo mu ishipe y'igihugu nkaganijuru Eri akaba arimo hari kuri gatatu ariko cyane cyane ngiye ndabonaga barakwiye kwenseramo abanyamahanga batabonye umwanya mu mukino agiye ibanza kurusha guhamagara abanshuti inoso bamaze imyaka muri no championnat cyo badafite cyo batweretse nicyo gitekerezo natangaho rwose barareba ukabona wajya ngo yamukoreyemo nk'uko nabivuze ni ikibazo gikomeye rero kuba imyanzuro kenshi twarabibonye bikomeje kugenda bigaruka kuba umuntu gufata umwanzuro we bwite nk'ukuntu ubundi iyo uhawe inshingano mu ikipe iyo ariyo yose guhabwa inshingano hari ibintu njye numva nko mu ikipe ya Gasogi United yego ngo Kensi ngo Nigeria ngo nabandi bantu bakomeye ngo bafite uruhare runini mu ikipe ya Gasogi United ngo baje ngo bageze kuri stade ngo bashaka kumenya ngo ekipe iri bubanzemo icyo kintu kuba arashyizeho umutoza what role of a coach umutoza kumara iki niba ugiye kwinjira mu nshingano ze nanone iki kintu ni ikibazo gikomeye kandi mu Rwanda nacyo tuzakireba kirahari kandi si nundi gisa nkaho kitwicira umupira uzanye umutoza uramwizeye uzikarewe uje umutoza niba watoje abakinnyi niba uzi urwego umukinnyi runaka abariho ariko wowe warangiza ukaza ngo ndi Kensi yego mfite amafaranga ndi perezida wa ekipe nagera ku kibuga ngo ndashaka kumaza kumenya iki kumenyaga babanjemo ngo ndi Juvenal ngo ndi Regis ngeze ku kibuga ndashaka kumaza kumenya abakinnyi what kind of this iki kintu rero abanyarwanda sinzi impamvu none turi kugenderamo cyane uzarebe n'abaprasside abangaba abaperezida ba Musanze
bose niko sinzi impamvu bisigaye bivaho cyane. Niba warazanye umutoza wimwivangira mu kazi nyine mu mwanya akora ibintu bye icyo wamuzaniye ureke kwirwa ujya kumuvangira umuntu ko washe iyo washeyemo amafaranga wari wabona aba bashe Mansour uzumve kupfa no kumwumva muri za Man City na ba Haldun El Mbarak biragoye nibacike Soriano baba ariko nawe barebana na projet ndende Guardiola ni ubu ufite byose yari kuri touchline aba yica gakiza ni nk'Imana kuri equipe ariko ukaza ngo hindura uyu nguyu ngo ni umuswa ngo naramubonye cyangwa uyu nguyu ngo namukeka ngo gutsindisha for granted ibi nta kintu kibirimo banyarwanda nimushaka mubireke